Telefone ya Airtel, imagine yarabaye gutya cyangwa udahamagarwa cyangwa idahamagara. Ikintu cya mbere, guys, kandi nongere mwere ikaze, ni iby'agaciro kongera kubana namwe muri kano kanya, ndetse mbibutsa ko yari Idi Amin ugenda ubagezaho ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Iyi akaba ari M Studio cyane kugezaho ikoranabuhanga. Rero no munsi ndaje none kugira ngo twongere twigire hamwe. Niba uri hafi, guys, najya mubwira ati fata agakaye n'agakaramu dutangire twige step by step, kuko ibintu hano mugezeho ni ibintu byinshi bigiye byizewe nk'uko benshi muba mwagiye mubimbaza. Rero umukunzi wacu cyangwa umukunzi wa M Studio yarambaje ati: "Ese ko mfite simukadi yanjye ya MTN ariko ikaba itemera muri, ikaba batampamagara muri Airtel, imagine, ndetse nanjye nkaba nahamagarwa, ndetse nta n'ikintu nabasha gukoresha MT cyangwa simukadi yanjye ya MTN muri Airtel, imagine smartphone?" Rero niyo mpamvu nakomeje mbakora ubushakashatsi, uyu munsi nkaba naje kugira ngo mbigishe se n'iki wakora mu gihe MTN yawe idakora muri Airtel, imagine smartphone, ukabona irayisoma ariko ukaba utahamagarwa, ndetse ukaba utanahamagara, ukaba utareba n'amafaranga ari kuri balance yawe. Guys, rero ndabanje kubwira ko nujya ureba video ikagira ikigufa cyangwa ikakugirira akamaro, uze ujye ugaruka wandike muri comment uvuga ati: "Koko ibyo uvuga ni ukuri," kugira ngo byinshi bijye bifasha abandi bantu, kuko ngewe ibyo nkuzanira mba nabanje kubikorera ubushakashatsi. Guys, ikintu cya mbere nkusaba, ubanza kandi subscribe, ndetse unatere comment, like, ndetse ntukibagirwe na share, kugira ngo ibi biganiro cyangwa ibi bintu byiza bijye bigera ku bantu benshi bagiye batandukanye. Rero niba ibintu byarakoze cyangwa ufite telefone ya Airtel, imagine yarabaye gutya cyangwa udahamagarwa cyangwa idahamagara, ikintu cya mbere uzakora nta kindi, uzashaka telefone y'amatushe isanzwe. Nurangiza ufate smartphone yawe, ukuremo ya simukadi, uyishyire muri telefoni y'amatushe, ndavuga ya simukadi ya MTN. Nurangiza uyatse telefone y'amatushe, uyikoreshe simukadi yawe bisanzwe. Guys, numara kuyikoresha bisanzwe izakuramo. Nurangiza urebe amafaranga, uhamagare, urebe ko byemera. Nurangiza uzakora uzayikuramo, uyisubize muri Airtel, imagine smartphone. Nurangiza ndakubwiza ukuri ko byose bizakunda, uzahamagarwa ndetse ukanahamagara 100% kandi bigakunda. Rero nubikora ugasanga koko bikora, guys, uzagaruke utere comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bifasha n'abandi benshi bagiye batandukanye, cyangwa n'aba bandi bapinga ko ibyo mvuga biba atari ukuri cyangwa kenshi biba ari ibinyoma. Mwibutsa ko yari Idi Amin, ndetse no gusaba gukanda subscribe, like ndetse na comment. Guys, niba hari ikibazo ufite cyangwa ikindi cyose, nuka byandika muri comment, nzaza ngusubize ubutaha. Mbabwira ngo ciao ciao, tubonane ubutaha, bye. Eshi.